Umva nize. Jackson, uzi ko nari nzi ko wakuze. Sha, ndakuze, ariko kuba None nasanze. se tutari kumva ni iki? Ntabwo usanzwe turi. Jackson, Karame. Zabura ziriya zo turebe kazi nakoreshejwe. Ya lisite duherutse gukoresha y'isuku y'amasima, ndabona twaragurishije imifuka 300 muri iki cyumweru gishize. Si ubireba se? Ndabona biri no kugenda. Ese byose wabikodinga buriya? Njyewe fayiro zose mba narazishyizemo. Gerageza gushyira. Mba ngira ngo nimumbaza lisite nyine nibere. Ntibishyire muri natwe mwibeshye, kuko iyo twibeshye bituma n'umukuru twibeshya. Ubwo ndi kubona za ferabeto nazo hasigayemo nkeya. Kuko ndi kubona nazo zagiye. Ubona hano si dore lisite y'ibyo nagurishije, reba ibisigayemo hano. Erega wewe utanakwemera akazi ukakora neza cyane. Aka ntabwo ari cyane nyine, Ya. ndagerageza. Uragerageza kuko uba ukwiye umwanya wo gukora ubukirina. Nari nsanzwe mbizi nyine, nuko buriya bari ari kuriya Ubu byagenze. numvaga nzafata nk'igihe nkabanza nkagutoza, ariko ndabona akazi. Ya, nari narabyigiye, nari mbizi pe. Ntabwo ikigaragara cyo no mu ishuri wafataga vuba. Ahubwo dore dukeneye n'ikindi kintu muri kampani yacu. Ndabona, turebe, hari akantu nari nashyizemo hano. Okay. Ndabona dukeneye za tube za 42, zimwe bajya bakoresha inzugi. Nazo urabona ko zarashize kabisa, zisigaye nkeya, kandi ntabwo burya ibikoresho byashizeho ari byiza. Byiza ko byanze bikunze bigaragaza ko tubona abakiriya. Cyakoze nanone. Urabona ko turangura ibindi bikagenda bigenda. Ahubwo se Jackson, Ndakumva. Ndashaka gusaba. Reka, nashaka kunsaba ndetse akazi noneho mbwira. Ntabakibona bakagenda bagakora, ariko nako kibare ubanza Reka mbe ndetse numve. Urabona n'isi ejo nani weekend. Muri weekend si ejo, si uyu munsi turi Friday. Okay, reka mba naje kubera akazi kenshi mba nabyibagiwe. Weekend ni ejo. Nyine icyo nashaka kukubwira, mbese ufite umuntu uzasohokana? Siko buriya naranasohoka njyewe. Singa mu cyose usanze kumbwira ko utarasohoka. Njyewe mba nibereye mu rugo buri weekend. Buriya aho cyagiyeho natashye. Kumbwira ko uri kwahira inka. Hari igihe nabyo mbikora. Ibyo kwahira inka. Nabyo hari igihe mbikora, ni ukuri pe. Ariko agashara karemereye, ushobora umukozi. Umukozi yitwa, umva, kubona umukozi ewana ni ibintu bigoye, ariko nyine njye sinda nta muntu urambwira ngo dusohokane, sinzi Okay, ikibazo. noneho reka ibyo tugiye kuba nta muntu urambwira ko musohokana, ndashaka gusa ko twasohokana tukaganira, ariko gutunguye muri byo. Sha, ntakubeshye ndumva binubiye kabisa. Ahubwo se njyewe ikibazo si ukubyemera, ikibazo ni ukuntu numva njyewe bintunguye. Sumaje kumenyera example wanyuze mbona ko ndi Nyine narakumenyereye, ariko si ukumenyera nyine ibi bisanzwe. Njye nayo si byo nshaka kumenyera bisanzwe, ariko kubona gusa ko twasohokana wabaye nta kandi kazi ufite icyaha uzajya. Mbese urishyura neza? Cyane, nabitekerejeho nsanga ari ngombwa gusa, ahubwo nyine byabafashije. Kubera mba ndiri ejo, nanjye nakwemera tukazasohokana pe. Niwe bwa mbere byabivayeho na byananshimiye bikwemereye nuko Abakozi. Ejo ahubwo nkasanga. Ntabwo twarenze saa 7, buriya twagenda kare tuganire tubone igihe tuza kuganira, sibyo? Nka saa 7 nabwo nzaba ndi pe. Wenda nzabyuka, kubera hari igitoki iwacu batemye, nzabyuka ntemere nk'umutumba, bizaba bihagije, ntabwo bizatinda. No mu rugo nyine nzavuga ko ntari kujya batazagenda. Okay, gusa murakoze mu byo ndatekereza. Biragushimishije? Umva cyane ariko. Njyewe ndi kumva ari nk'igitangaza kuri Ubwo njye. ndatekereza gusa umuntu kubwira numva nyine ntabwo byari. Urumva iyo nkuru nziza nagana kwiyumva koko. Sinzi. Se wanjye. Niba ari umunsi nishimiye mu mateka ni Uyu nguyu. Cyane. Raporo yampaye ndi bwuzuye. Uragaragaye ahubwo. Humura muze, humura, nta kintu, ntabwo nzajya kuri Icyo bariya. nkubwiye, uvugisha buresana abo mutaresha, stop, simbishaka mu Ntabwo bizongera muze, ntabwo bizongera pe, ihangane. Sasa nzamukirara ntiyikira. Umusaza ujya umureka, ntabwo umuzi amahane ye. Agira amahane, ariko uyu munsi hari akantu ugeze nkora. Ariko se siko asanzwe ubundi? Amarekera nawe, izo nkwi zirahagije, kwihorere, rekera aho ngaho. Njya guteka ndebe ko wenda naza kujya aho hantu nakubwiye ndiye. Jackson, wamuteze. Ni Sawa kabisa. Wakoze. Ahantu ntabwo nzi ko hameze gutya. Wageze. Ariko ngo tuzasohoke kugira ngo hafi ya Wumvaga kampani. ari ahantu hasanzwe ndi kujyana? Ari ahantu hasanzwe No, pe. ntabwo nagomba kujyana ahantu hasanzwe kuko ntabwo usanzwe kuri njye. Niko Hasanzwe? No, ntabwo usanzwe. Gusa ibyo bintu ndumva bidasobanutse pe. Icyo utumva ni iki? Gusa uzi ko nari nzi ko wakuze. Sha, ndakuze, ariko kuba None ntasanzwe. se icyo utari kumva ni iki? Ntabwo usanzwe tu. Ubwo hari ikintu wenda bisobanura. Nta kibazo. Sha, akafanta kanakonje kameze neza pe. Kameze neza wanjye twajeho. Sisiya, nshaka kubaza aha hantu wahatekereje ute kubanza? Aha ngaha byatarigeze kuhatuzana, mbona ni heza, bati umuntu wishimiye nzigira ko nzahamuzana. Ibintu ni sawa pe. Nakunze muri make wishimye. Nabikunze, ni ubwa mbere nsohokera ahantu nk'aha. Bizi yongera mu nta mwanya cyo gusohoka. Ntabwo nari Byari kubitinyuka. bimubaza niba ari n'umunsi niko mbaye mu buzima bwawe wari kuburimo. Ntabwo no gutinyuka kugira ngo tutasohoka, kuko nyine wenda bimbwiye wabaye nk'uwarose urabyukaga, ariko nanjye byaranshimishije. Iyo bitanshimisha ntabwo nari kukwemerera. Shana, nabwo nabigushimiye kandi wakoze kugaruka ku mwanya, cyane ko nari mbikeneye, numvaga mbishaka rwose ko umwanya tukaganira. Kumva bitarenze, ariko kabisa ibintu nagukoreye. Birarenze kuri njyewe, ureba ikintu cyose biterwa n'agaciro ugihaye. Sawa, nta kibazo kabisa kandi. Se Jackson, hari akantu nshaka kubaza, mbabarira unsubize kandi ntumbeshye. Nshaka gusubiza, ndumva ndi ready kugusubiza kabisa. Nta kintu na kimwe nakora kugusubiza. Okay, ntarimo. None se Jackson, ufite umukunzi mu buzima busanzwe? Umukunzi gute? Umuntu dukundana cyangwa? Ndavuga girlfriend, ufite girlfriend mukundana? Girlfriend ngira ni ukuri. Uzi impamvu se? Wenda ugiye gutera ikibazo, impamvu nabonye ntazi ko nabi bimeze nyine ku kintu. Ah no, ntabwo ndabyumva neza, nta girlfriend ufite? Njyewe ntawe ngira. Gutyo mbona bavuga ko umuntu ari single mbega muri make. Oya, ntabwo njye ndabyumva, ushobora kuba uri kumbeshya. Ni gute se umuntu ungana nkawe kandi mwiza, umusore ungana nawe gutya, nta girlfriend afite? Nawe ushyizemo akantu ko gukabya ngo mwiza, usibye ko ndarenze. No, uri mwiza. Kereka ntigeze mbikubwira, ariko wowe ushaka. Cyane, bwa mbere nabyumva kuko simbiziho, ariko njyewe mu buzima nta Ngaho mushinga tuza mfite. none bikubwiye igihe kandi yamara mbikubwira none nyemerera, sibyo? Nta kibazo, ujye ubimbwira, ndumva binanshimishije, ni ubwa Ariko mbere ntabwo umuntu ushobora kumva ikintu kinshimishije kuba nsanze nta mukunzi. Biramfashije ko ntabwo numva ukuntu bivuze kwiyakira ko nsanzwe mfite umukunzi. Se bigushimishije kuba narabuze umuntu nkunda, cyangwa bigushimishije kubera So ko? uzi impamvu se? Buriya ikibazo nari mufiteho, buriya munsi wa mbere uza muri kampani. Njye nza gusaba akazi? Uriya munsi naraye nabi ko hari ishusho. Naraye nabi. Naraye nabi byakaye. Mabuja. Naraye nabi ko ntibaza gusura, numva birancanze. Ese wabonye ari igiki kidasanzwe kuri njye n'ukuntu ari ndi umuturage umeze nabi? No, ufite ukuntu waje ishusho yawe mu mutwe wanjye, ibase ndarota twigeze mu ijoro hagati, nkakanguka nkibaza niba nasoma. Ese kuki umbajije ko mfite umukunzi, ni ukubera iki? Jackson, buriya tudaciye kuri kano umuntu bya sinzi, gusa ndumva ndagukunda pe, sinzi niba utabibona. Urankunda ukumva mbese urukundo? Yeah, ndagukunda, turi kumwe neza. Siya, ibintu mbwiye ni ukuri, vugisha ukuri. Ngiye wumva ngo ndafashe umwanya mbitekerezo, ahubwo numvaga sinumva ufite umukunzi, numvaga ntazi uko bivuze kugenda. Ngiye mu buzima, urumva, nta mukunzi ngira. Impamvu nanze kubijyamo ni uko numvaga hanze aha nyine ngo ni ibintu bidasobanutse, niyo mpamvu nigeze mbijyamo, ariko ni ubwa mbere umuntu ambwiye ko ankunda. Karagufungura ibintu bidasobanutse by'urukundo. Ibintu by'urukundo ndabitinya cyane, nabitinyaga cyane Okay, bitewe n'iwacu ukuntu hameze. noneho reka nkubwire, Jackson, kubera uyu munsi wisanzure niba winyemerera. Urankunda? Ahubwo sinzi uko ubyumva. Ntakubeshye, nkubwishe ukuri, nari naratinye kubikubwira. Urabona uri umuntu nkoresha. Ushatse kumbwira ko nabikunze rero? Naragukundaga pe, nagukunze. Wenda uretse ko naje uwo munsi ngo mpite ngukunda, ko nyine Byagiye biza. Byagiye biza, mbona ukuntu makeya umfata neza. Byari birarangiye. Umva urankunze. Sinzi icyo, ahubwo uriya musore ari ko wasohotse muri biro, ndavuga ati umuntu ndapfuye pe. Nibwo bwa mbere nari niyumvise gutyo. Ubwa mbere numvise ko umuntu ankunda bitewe n'ahantu nkomoka, numvaga n'umuntu abimbwira Yesu yambwira. Jackson, utagiye kumbaza, tuvuye kuri munsi nta mukunzi ufite cyangwa ntawe nyine ufite? Ntawe. Ariko waramwigeze? Ntawe nigeze, nize amashuri yanjye yose Okay, ndayarangiza. ntacyo n'ubwo. Ahubwo Ubwo umuntu nkawe w'umukire ufite ikibazo cy'ukuntu waba umwe. No, ntabwo bukiri bubuze urukundo gukomeza, cyangwa se ntabwo bubuze umutima gukora. Icyo watekereje, niba ndi umukire, ufite uburenganzira bwo kuza Jackson undi wese. Nshaka gusaba akantu kamwe. Okay, ntacyo, ndakumva iki. Ni ubwa mbere ngiye mu rukundo, sibyo? Noneho urabona uri high kundusha. Nimba ubigiye kumenya, umbabarire, ntuzamubarize umutima, kuko nanjye ndagukunda pe. Ese Jackson, reka nkubaze. Ubu utekereza ko mbikubwiye ndi gukina? Ubu utekereza ko ari ibintu nigeze ntekerezaho ngewe ngo ufatire umwanya? Ntabwo ari ibintu banteyemo, ni ibintu byanjemo. Sha, biranshimishije kabisa kuba nabona umuntu nkunda yirengagije ahantu mvuka kwa Nanza Akajogo. Ariko uvuka akananza akananza, ntacyo bitwaye aho uvuka, ntabwo handeba. Icya mbere ni urukundo mufitiye ngewe. Ikibazo se, Ikibazo ni buriya iwanyu ntibazabifata gute? Koperi wawe ari Iwacu umukire. ntabwo, iwacu ni umuryango wanjye, ko ntabwo bazanyubakira. Please, mbabarira, ntabwo bazanyubakira. Nta kibazo, kuba dukundana birahagije. Kuba umbwiye ko ukunda, njye nari natinya kubikubwira bitewe n'ukuntu nakubonaga uri high level kuri njye. Nta kintu twe wumva utuje, wumve ko Kunda. Ndakunda pe. Nanjye ni uko pe. Merci beaucoup. Ni ubwa mbere, ni ukuri. Okay. Ubuzima bwacu, kubw'ikintu mbwiye kirahagije. Nanjye mu buzima sinzi niba ndi businzire. Nanjye sinzi aho ndi burare. Ahubwo gusa ndishimye nabaho mu buzima. Ni ubwa mbere umukobwa ambwiye ngo Ariko arankunda, ntabwo noneho nanjye mukunda. Ntabwo nzi ukuntu nari kumenya ko mfite umukunzi. Niba ntari gusara, niba nari kugenda nkaryama hafi ukwezi, akazi mfite ntabwo. Ndumva nifuza ko wavuga ukampora. Ya, okay, sha. Niba unkunda basi Sha, Jackson, ndakunda. Shema, ndumva binejeje kuba dukundana. Sha, mutuje pe. Sawa kabisa. Okay, inkora rero akanya batagura. Twice akanyota. Nturantangaje mu bwa mbere cyangwa? Ni ubwa mbere pe. Ahubwo wenda tuzagenda tubona n'ahandi ntazi. Oh, ubu usanga niho barangirira, ugira ngo hari n'ahandi bagiye harenze. Byiza biri imbere. Nanjye ubutaha ni njye, ubutaha ni njye. Ubu ni ukuvuga ngo yari ari mu rukundo na Jackson. Nanjye ikintu nzajya musaba uzajya ukemera. Oh, sha. Wansohokanye, ubutaha nanjye nzagusaba. Sawa, nta Sawa. kibazo. Mwiza kabisa, mukunzi mwiza. Bitewe n'ukuntu numva urukundo rwambanyemo rwinshi, nari rufite rwari rwinshi, ariko noneho rwabaye samples. Akanya biseruza. Yes. Wow. Numva rwabaye sawa kabisa, ndumva nshaka kugusomera. Muri make reka mbanze nkubwire ko Mbanze mbwire. navunikaga njyenyine, ubyumva. None ubona oya, njye se sinavunika? Ntabwo wavunikaga, kuko byanze kunze njye wakundaga cyane. Nyine navunikaga, ariko nkabyirengagiza, nkavuga ati umuntu nkoresha, noneho njyewe umukozi ntibyavamo, nkabona ko igare yaba zero. Guhera ubu ngubu ndabona. Bitewe n'ukuntu mukunda basi nawe. Merci beaucoup. Cyane, ni ukuri. Ngiye kwishyura, ubu se njye sinakwishyura? Si uko nawe nyishyure, ni ubwa mbere ko nari bikora. Uri ubwa mbere, uzi ko wowe ni ubwa mbere. Thank you, thank you, my darling, ndagukunda cyane. Oh, nanjye ndagukunda. Gusa nyine urukundo rwacu, urabona turakuze, gupanga ahubwo gahunda tuzaribana. Dushobora gukora ubukwe. Yes. Hanyuma.